Reka nongere mbasuze mu mwese mukomeje kugenda mukurikira gahunda zitandukanye zo zigenda zinyura no ku Rwanda updating ibisanzwe ni Rwanda update byinshi bitandukanye byinshi bigenda bigirwa hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga mu binyamakuru bitandukanye y'amakuru abatandukanye biba bigenda bivugirwa hirya no hino by'umwihariko hano mu gihugu cy'u Rwanda ku butaka bwana mu gihugu cy'u Rwanda ngira ngo murabizi rero ko amakuru menshi abatandukanye abavugwa hirya no hino mu bitangazamakuru ndetse no ku mbuga nkoranyambaga byinshi bitandukanye udushya udukoryo za nkuru by'umwihariko zo zigenda zivugwa na benshi cyangwa se zikurikirwa na benshi hano mu gihugu cy'u Rwanda ngira ngo maje kumenyera ko turi aba mbere mu kugenda zibagezeho gatanu kuri gatanu ngira ngo kuva ku munsi wo ku cyumweru no ku gatandatu nibwo rero ibikuha byakwirakwijwe hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye ndetse bivugwa ko rero bita Shadibu cyangwa se Mbabazi Shadi ya uyunguyu akaba ari umugore wamamaye cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda bitewe no gukoresha imbuga nkoranyambaga zitandukanye zirimo nka Instagram cyane ko ariho akurikirwa cyane na benshi hano mu gihugu cy'u Rwanda by'umwihariko akaba ari umwe mu Banyarwanda tutatinya no kuvuga ko ari uwa mbere mu bakurikirwa na benshi hano mu gihugu cy'u Rwanda uyu mukobwa rero bikaba byaravugwaga ko yaba afungiwe mu gihugu cya Denmark ndetse bikaba bivugwa ko yafashwe ari kumwe n'akandi gatsiko bafite ibiyobyabwenge byiganjemo urumogi hanyuma rero bikaza kurangira ngo uyu mukobwa afungiwe ndetse ibihuha byakomezaga kugenda bivuga ko uyu mukobwa yaba yarakatiwe amezi atandatu ndetse bikemezwa ko atazasubira ku mugabane w'u Burayi nk'uko bisanzwe bizwi ko iyo ufatiwe mu byaha nk'ibyo ngibyo visa zongera kugusubiza ku mugabane w'u Burayi zihita zihagarikwa aya ni amakuru yasakaye ndetse benshi mu bantu bakurikira Rwanda Update bakomeza kubimbaza bati ati kudatugezaho amakuru y'ifungwa rya Shadibu bite kutadizo update impamvu nta yindi nabihoreye nuko mu by'ukuri nta gihamya cyari gihari byaravugwaga ariko ari ibihuha bigaragara ko ari ibihuha nta gihamya kiraza cyane ko uyu mukobwa bakomezaga kumusaba ngo ajye ku rukuta rwe asobanure nimba koko ibirimo bivugwa byaba ari byo ariko mu by'ukuri uyu mukobwa nahajye cyane ko byavugwaga ko rero inkuta zizaba ziri gukoreshwa n'umu admin undi mukobwa mugenzi we akaba arimo ugenda apostinga byinshi bitandukanye nta kintu twari kubivugaho kuko mu by'ukuri nta makuru afatika twari dufite yizewe niyo mpamvu nta kintu twatangaje ukuri rero kose ku bijyanye n'ifungwa rya Shadibu n'uwo bita Decat akaba ari umunyamakuru rero wakomeje kugenda atangaza bino bihuha bita Decat 215 niwe wagiye akwirakwiza bino bihuha byose ukuri kose rero kukaba kwamaje kujya ahagaragara ndetse rero kuvugwaho n'aba bombi cyane ko uyu munyamakuru bita Decat 250 uyu mugore yamushize hanze ndetse anavuga amagambo menshi bigaragara ko yamurakariye byari umukino uryoshye ku munsi w'ejo by'umwihariko ku bantu bakoresha imbuga nkoranyambaga cyane ko bano bombi uko ari babiri bakozanyijeho umuriro ukaga ku munsi w'ejo kwa kabiri ku itariki 14 z'ukwezi kwa gatanu 2019 ibintu byari uburyohe byagenze gute byifashe gute nkabanje ngo mbahe ukuri ku byo mumaze iminsi mwumva bivugwa hirya no hino nkabanje ngo mbahereze ukuri kose nk'ibisanzwe murabizi ko mbagezaho amakuru ariko nanone twabanje kubanza kumenya ese ni ukuri bimeze gute ukuri rero guhari ni ukuhe reka tubigarukeho byose muri ino nkuru yose uko yakabaye hari amazi iminsi hasakazwa hirya no hino amakuru avuga ko Mbabazi Shadia umaze kwamamara cyane ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye nka Shadibu yaba afungiye mu gihugu cya Denmark azira gucuruza ibiyobyabwenge izi nkuru zikaba zarakwirakwijwe kuri Instagram guhera ku gicamunsi cyo ku cyumweru gishize ababivugaga rero bakaba baremezaga ko uyu mubyeyi yamaze igihe afunze ko kandi hari undi mukobwa urimo gukoresha imbuga ze nkoranyambaga zitandukanye mu kunyomoza ibi ngibi uyu mukobwa Mbabazi Shadia wamamaye cyane nka Shadibu kuri uwo munsi wo ku cyumweru ku gicamunsi akaba yaranditse ku rukuta rwa Instagram ariko uwakwirakwizaga ayo makuru ari we munyamakuru Decat 250 akomeza gutsimbarara yemeza ko afite amakuru ya nyayo kandi yemeza ko uyu mugore afunzwe agakomeza avuga ko rero uyu mugore afunze ko ahubwo yasaba inshuti ze rwose abamukunda abavandimwe ko bakomeza kumusengera ndetse n'abamuri hafi ko bamugemurira ndetse rero uyu mukobwa Mbabazi Shadia azwi cyane nka Shadibu akaba akomeza kuvuga ko yararembejwe n'abantu bamuhamagaraga buri munsi abandi bakamwohereza ubutumwa butandukanye bamubaza niba koko afunzwe
abandi rero bakagenda bamwandikira ubutumwa bwinshi bugufi ku ma WhatsApp n'izindi mbuga ze nkoranyambaga, gusa nanone bagatungurwa ngo no kubona abasubije, ariko kandi bakongera nanone kwigarura cyane ko wakomeza gukwirakwiza bino bihuha. We yavugaga ko ari umukobwa ukoresha imbuga ze nkoranyambaga, abo ababore bamwandikiraga n'amahamba n'abagendaga bamubaza byinshi bitandukanye n'ibyo basubizaga, rero bagarurwaga no kumva ko ari wa mukobwa n'ubundi ukoresha imbuga ze nkoranyambaga, bigatuma bakomeza kwizera ko mu by'ukuri uyu mukobwa yabafungiye mu gihugu cya Denmark. Ni mu gitondo rero cyo kuri uyu wa mbere nibwo uyu mukobwa Shadibu yanditse ku rukuta rwa Instagram ko ibi kugenda bimuvugwaho hirya no hino ko nta shingiro bifite, ndetse ko kandi ati yumvisha uburyo umuntu ahimba ibinyoma nkabiriya agamije kumukuraho ama views n'ibindi byo kugira ngo akomeze yamamare. Akaba yaragize ati abari kumamagara n'abanyandikira ati nababwira ko rwose nta kibazo meze neza, ati nimureke guhangayika kandi ntabwo nshaka kujya live, cyane ko uyu musore wakwirakwizaga bino bihuha yakomezaga kugenda asaba uno mukobwa ko mukwerekana ko mu by'ukuri yaba adafunze yajya live akiyereka abakunzi be kugira ngo koko yemeze ko adafunze. Shadibu yaravuze ko atajya live ngo yerekane ko ahari, mu rwego rwo ngo kugira ngo atereka abanzi be ko ibi byose yanze kujya live kugira ngo atereka abanzi be ko ngo ari ukuri, gusa nanone agakomeza avuga ko ukuri kuzahora ari ukuri ko we ari hanze kandi ko ari hano i Kigali ikibagabaga ahasanzwe atuye. Hanyuma rero ubwo ukuri rwose kwagiye ahagaragara, ngira ngo abenshi koko rero bari bakeneye kumenya ukuri, ni kuri uyu wa kabiri ku munsi w'ejo rwose nibwo rero Shadibu yabishyizeho iherezo nk'uko yari amaze iminsi abisabwa. Hanyuma rero maze ajya ku rukuta rwa Instagram live, hanyuma anyomoza ayo makuru yari amaze iminsi agenda akwirakwizwa na benshi. Akaba yagize ati ndi muri Kigali cyangwa se mbahe imyirondoro yaho merereye. Icyo gihe yabazaga bari bamukurikiye ati ngewe rero ati nge navugaga ngo ahari kuvuga amakuru bitewe nuko naherukaga gushyiraho amafoto ku rukuta rwanjye rwa Instagram. Icyo gihe yavugaga abo bose bari bamaze iminsi bagenda bakwirakwiza ibyo bihuha, ati rero nge ndi mu rugo iwanjye, ati ntabwo nzigereza nta nubwo nzu kwisa, ati kindi Imana izandinde, ati umuntu ukwifuriza gereza ati no gufungwa abakwanga. Shadibu ndetse yemeje ko abavuga byinshi bitandukanye byari bimaze iminsi bigenda bikwirakwizwa ko byari bimaje gukabya byari bikabije rwose, ndetse yemeza ko atazi ikintu yaba yarakoreye umunyamakuru witwa Decatevo 250 ko nk'umuntu akomeza kugenda akwirakwiza ibyo binyoma, ko rero ibyo binyoma byose yakwirakwizaga atazi impamvu rwose ibyo byose yagendaga abikwirakwiza, ndetse rero agaragara ubwo yavugaga iyo nkuru rwose yagaragara nk'utishimye ndetse nk'uwatangaye cyane, ayibaza ati niba rero ari ukubaka izina akeneye kunyubakiraho, ati simbizi, gusa ngo igihe yahereye avuga ati narihanganye ariko kugeza ubu ngubu ibyo yavugaga byose ubu ngubu narindambiwe, ati niyo mpamvu mfashe umwanzuro wo kuza hano nkaza kubaha ukuri. Ndetse uyu mukobwa wamaze gutanga ukuri ahita ashyira hanze amafoto n'amavideo bitandukanye by'uyu munyamakuru witwa Decati, abenshi bari bamaze kumumenyeraho nk'umuntu utazwi. Hanyuma rero uyu mukobwa byose akaba nawe yahise abishyira hanze byose, ndetse bisa nko kumwandagaza cyane ko n'uyu musore yahise ajya kuri uyu rukuta rwa Instagram, nawe bigaragara ko mu by'ukuri yarakajwe no kuba uyu mukobwa amushyize hanze. Nawe rero agenda avuga byinshi bitandukanye kuri uyu mukobwa. Uyu mukobwa rero akaba yakomeje avuga ko umuntu wamusebyaga yerekanaga ubutumwa bw'abantu batandukanye bagendaga bandika, ndetse ahamya ko rero ari Shadibu ubwo ufunze abo bantu bagenda bandikirana, ko bahamya ko Shadibu afunze, ndetse rero Shadibu akaba yanyomoje ko ibi byose atari byo, kahubwo uyu musore ariwe wagendaga yandika aya ma message atandukanye kugira ngo akomeze kugenda akwirakwiza ikinyoma, ariko mu by'ukuri ko aya ma message atigeze abaho, atigeze yandikiranwa. Ngira ngo rero byinshi bitandukanye murabimenye ku bihuha byari bimaze iminsi bigenda bivugwa ukuri kose, rero nkaba nkubahereje gatanu kuri gatanu nk'ibisanzwe, murabizi ko
ndetse rero nanabiye na rwose nanabisegura ko kuba naratinze kwagezaho ibijyanye n'iyi nkuru nta yindi mpamvu rwose nuko mu byukuri ntago nari kuza ngo nange ngira kwize ibinyoma nazi neza nta makuru mfite gusa nanone nyuma yaho banyira ubwite bose bishiriye hanze ukuri ndetse bikamenyekana ukuri nabahereza nuko uyu mukobwa ndetse n'umudamu ntago ari umukobwa mubabarire n'umudamu ufite abana babiri babakobwa nuko rero uyu mudamu atigeze ajya muri gereza atigeze ajya mu gihugu cya Denmark nk'uko mwari maze iminsi mugenda mubyumva uyu mudamu akaba ari i Kigali ibira byose bikaba byari bihuha niwo mwanzuro mbahereje ngirango rero byinshi bitandukanye murabimenye hanyuma ikindi cyabaye nuko ku munsi w'ejo rwose hari agakino by'umwihariko ku bakoresha imbuga nkoranyambaga ziganjemo Instagram zihari agakino karyoshye cyane rwose cyane ko aba bombi bashiranaga hanze ku buryo burambuye dukomeza kwibutsa ko rero uyu mukobwa Shadibu ibi byose byo kuvuga ko yashyizwe hanze byagenze gute ngo arafunze ari muri Denmark ibi byose byatangiye gukwirakwizwa inyuma y'umunsi wo ku cyumweru ubwo rero habaye umunsi w'ababyeyi b'abagore ku cyumweru ku itariki 12 Gicurasi 2019 uyu Shadibu rero akaba yari yanditse amagambo atandukanye agaragaza uburyo yabyaye akiri muto abenshi bakumva ko uyu mudamu atazigera atunga urugo atazigera ashobora kurira abana hanyuma rero uyu mudamu akaba yaranditse byinshi birambuye ku buzima bwe n'urugendo rw'uburyo yabyaye akiri mutoya ndetse akabasha kubaka urugo no kurira abana be b'abakobwa babiri avuga ko rero kari akazi katoroshye nk'umukobwa utaragiraga ababyeyi ariko nanone akaza kugira nyuma yo kwandika ibi byose rero nibwo aya makuru yahise atangira kugenda asakazwa hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga ndetse no mu binyamakuru bitandukanye bivugwa rero ko uyu mukobwa koko yabafungiye mu gihugu cya Denmark komeza mugire ibihe byiza rero Rwanda updating ibisanzwe usubiye igitekerezo cyawe hasi ukanda like subscribe hanyuma ngenda garuka mu kanya nk'ibisanzwe aho tugenda tubona updating ibisanzwe murengera umaje kumenyera ko ya makuru yizewe ya makuru menshi abatandukanye ko nyina nyabagezeho gatanu kuri gatanu mukomeze mugire ibihe byiza rero kandi Imana igikomeza bane namwe mu bikorwa byanyu bitandukanye bya buri munsi.